ko yakati umwaka usubitse ni hazabu ibihumbi 750. So bivuze iki rero? Bivuze ngo Yongwe yaraye abizi neza isengesho yarasengeye mageragere ni isengesho ridasanzwe. Umuntu umazemo amezi yaragiye kwiba 5 bumve nawe nari mfite kesi kuri ribu nawe nanjye nari mfite kesi muri ribu y'umuntu w'umusirikare uwahoranye yandika aragenda akora inkuru kuri we areba ngo ku rugo rwa kanaka w'umusirikare ubwo rero uwo munsi nibwo namenye ko Yongwe ari maboko y'ubugenzacyaha. Wagiye muri ribu Yongwe yamaze gutabwa muri yombi ni imiyaga ubyumva bwa mbere reka twinjire mu amani wa mukozi wa Yongwe TV tutumba bigenda gutyo bigera kuri Yongwe n'umugore wa Yongwe ariko nyirizina byaturutse ku abona umwavo abona umunyamategeko urumva ntibari bakoze igikorwa kibi bari bakoze igikorwa cyiza n'umunyamategeko ndetse yarayakiriye baracumuga ngo iby'indangare umwami yagize gute yes turebe uburyo bya n'umugore turi ni touch ari jantije dewo ari na arufa arufa yabaye pastel niwe ari umuyobozi wa Yongwe TV oya ubu tuvugana na yindi mu kiganiro nagira ngo nkubaze nka Yongwe wakugurishije imodoka nyuma ntayiguhe urukiko rwawe ruvuze yuko umuntu wese utanyuzwe n'umwanzuro w'urubanza urukiko ko yatanga ikirego ku giti cyiwe waba witeguye nka Dr. Safari kongera gutanga ikirego cyawe ku giti cyawe kugira ngo Yongwe azakwishyure kuko ari ku rukiko rwabisabye. I'm sorry nabwo ndiwe ntabwo ari urukundo ukunda Yongwe shobuja ahubwo urariye yuko bamutwara amageragere kugira ngo witwarire kamera witerure kamera umwaterure kamera ndaterure ibiki hanyuma nimurangiza Yongwe TV muyisige iheruheru kandi byarabaye ntibyabaye kamera se amane yarayitwaye yampaye nka rero Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe. Ne kuri mwese tubashimire cyane by'umwihariko mwese mwakoze subscribe aho mudukurikiye muri muce zisi zigiye zitandukanye abari mu Rwanda by'umwihariko impande enye z'igihugu cyacu n'umujyi wa Kigali tubasuhuze cyane kandi tubashimire tutibagiwe n'abari muri diaspora abantu muri diaspora n'abantu b'agaciro bareba ikaze TV Rwanda sibyo pastor? Yego nibyo. Umeze neza? Umeze neza. Amahoro? Na amahoro. Yesu ashimwe. Ayibazwe. Yesu ni muzima. Ibihe byose. Yego all the time God is good all the time. Imana ni nziza cyane kuko ikora ibidasanzwe pastor. Yes. Turi aha ngaha aho dusanzwe dukorera ibiganiro by'umwihariko no kwikaze TV Rwanda ariko tuvuye ahantu hitwa I Madrid mageragere kwakira umuntu w'agaciro cyane. Azi ni uw'agaciro kuri wowe? Ni uw'agaciro. Ni uw'agaciro kuri njye, ni uw'agaciro ku muryango we, ni uw'agaciro ku gihugu, ni uw'agaciro ku Mana. Ku Mana? Yego. Ariko si ukwambara neza koko. Ariko se Jeanette, umunsi ni madamu wakugira inama yo kwambara gutya. Oya, iryo zina ryihorera uvuze. Wege umbaza uti, ni iyo nama. Ukwambika njye nshaka kukubaza, ukwambika ninde? Nibyo nashaka kukubaza nyine. Ubundi ambika ni duka ntabwo ushaka kuryamamariza kuko ntabwo ryanyishyuye ahubwo nijye wishyura ibyo nguze mba ndyamamarije ariko noneho ntabwo nshaka kuryamamariza muri make ntabwo ririshyura neza kontra ntiracamo yoya ntabwo ririshyura yego Pastor Claude by'umwihariko uri mu bantu bagaragaye mu kiganiro niwe by'umwihariko wabanje kuzamuka ukajya kwakira potre Yongwe bwa mbere yego Yongwe wamubonye gute ya Apostle Yongwe namubonye neza ameze neza yego kandi kindi numunezero yego numunezero gute bo iyo turebye irego yaregwaga nkuko nawe yanabivuze yabyisubiremo kenshi yego reka turebe kinjire mu madokima ariko nizere kizo dokima kuva atashye ugomba guhita ujugunya ugomba guhita unasiba urumva ibyo ari byose wari warazibise twizeye ko ugomba guhita unasiba hari ibintu bigomba kuba
byitwa urwibutso kandi nawe azabisubiramo uko namara kureba ibyo yaregwaga yego document urazigeraho bo nkuko ejo tariki ya 19 z'ukwa gatatu 2024 nibwo Yongwe yasomewe urukiko rw'ibanze rwa Gasabo rukorera mu murenge wa Kimironko kibagabaga hariya rwasomye urubanza ruregwamo apo ruregwamo apotre Harerimana Joseph Yongwe ariko apotre ntibyanditse ruregwamo Harerimana Joseph alias Yongwe aho yaburanye urubanza yaregwagamo n'ubushinjacyaha kubyaha bikurikira bigizwe n'icyaha n'inyito yitwa kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya bo havuzwe benshi havuzwe abitwa ba bugingo ofaterine havugwa abantu batandukanye mu buryo mu cyangwa se ubundi apotre Yongwe rero mu kwisobanura kwe garagaza uburyo azishyura ko yaramutse agize amahirwe akajya hanze ko yakishyura abo yambuye cyangwa se sinabo yambuye kwa ya abo yambuye bagiranye amasezerano abeshi bari baragiranye amasezerano ariko kandi biza kugaragara ko hari n'abandi bo hanze y'igihugu muri diaspora mu Faransa muri Canada mu bihugu by'abazungu bagaragaje ko batanze ibirego byabo kuri email bakoresheje email Yongwe biramutangaza ibyo byose rero agaragaza ati aravuga ati nakire menshi nakire amafaranga menshi ati ndamutsedezwe n'uwampaye amafaranga uwo ari we wese sinabona nicyo rishyura Pastor tutarajya kwenda ku byabaye umunsi gikorwa nyirizina reka duse n'abasubira inyuma gatoya cyane ku byagiye bivugwa mu rubanza abantu batagiye bagarukaho hari ikiganiro cyagarutsweho Apotre Yongwe yakoreye kwa Yago TV show icyo kiganiro warakirebye no kuri Baraka TV reka duhere ku cyo kwa Yago avuga ati batwubakanye za kibagabaga n'agacuriro ntekereza ko iryo jambo ryagarutse inshuro nyinshi mu rukiko batwubakanye za kibagabaga arenze haravuga ngo isaha ni ituro ni ikibanza ku ruhande rumwe hari ikibanza yavuze ko yahawe n'umuntu yasengeye agaciro ka miliyoni zirindwi yasengeye umugabo yaramutaye akagaruka izi video nazo ntekereza ko zashingiweho mu kugira ngo Apotre Yongwe atabwa muri yombe nicyo bivugaho mbo nibyo koko uvuga ngo nahawe ikibanza n'umuntu kuko namusengeye yarashingiye byari ituro ryo gushima uyu munsi mu rukiko bikaba byaragarutse muri uko kugaruka rero icyo twavuga nuko twa iyo turebye usanga Harerimana Joseph na hari imageragere yavuze ngo ituro riremewe n'ibituro ryemewe muri bate ntiyahindutse oya yavuze ati naha ni mageragere turatura kandi tuvuga amaturo ati icyahinduka ni inyito y'uburyo yabivugagamo niko yavuze ariko kandi aravuga ati mu by'ukuri niteguye kugira ibyo nahindura niteguye kugira ibyo mvugura niteguye kugira ibyo nigisha I dig mean dig hari ijambo rikomeye yavuze ngo ibyo kera navugaga iby'abana maze gukura avuga iby'abantu bakura iryo jambo risobanuye iki uri nk'umusesenguzi mukuru Pawulo ni wavuze ngo kera yavugaga iby'abana ngo ariko amaze gukura avuga iby'abantu bakura bivuze iki rero amagambo bigaragara ko amagambo yavugaga kera atari yahesheje Imana icyubahiro ndetse na ubwe oye ntabwo yari yemewe nicyo bishatse kuvuga ariko uyu munsi aragaragara ko yabaye umuntu mukuru urumva yabaye umuntu mukuru aje mu myumvire mishya yaratojwe yaracuzwe uyu munsi rero aje ari umuntu mushya muri make hari ibyo adashobora kuvugira kuri social media ahubwo akazajya akwandikira basi cyo yashatse gusobanura bo ibyo byose urumva hari amagambo amwe yashatse kuvuga akazahindura atazongera kuvuga niba hari umusore wakubenze yarakwijeje kugushaka zanituro ngwino muguheshe ayo ntazongera kuyavuga nimba hari umugabo hari umukobwa wakubenze zanituro nguheshe umugabo umusore akurongore niba ukeneye viza zanituro ukeneye ibi n'ibi zanituro nibwira kwizo rero ni inyito ni imvugo atazongera kuba yavuga nibyo tubwira gati hari inyito kera navugaga iby'abana nakoreshaga mu by'abana
ariko ubu ngubu nakuze nabaye umuntu mukuru. Ndibaza muri ubu buryo Pastor Claude, nekeza ko nawe hari ubuhamye wagiye utanga bugiye butandukanye, nekeza ko nawe hari abantu bagiye baguha amaturo atari namake cyane. Kuba uyu munsi wavuga ngo umuntu yampaye ituro kuko namusenge bikagenda gute, ukaza kugaruka bikaza kugarukwaho mu rukiko, icyo kintu gishatse kuvuga iki Pastor Claude? Urakoze cyane ndamuru, ituro ntabwo ari ikibazo, ahubwo ikibazo ni amagambo aba yavuzwe. Rero iteka iyo umuntu avuze ituro, ituro biravuga ngo amaturo y'umuntu amuhe amucira inzira akamugeza imbere y'abakomeye, amaturo y'umuntu amucira inzira akamugeza imbere y'abakomeye. Rero kuba Yongwe yaravuze ku maturo ntabwo byari bigize icyaha, ahubwo uburyo hasabwa amaturo ni byabyaye icyaha. Uburyo yasabwemo, yego. Wenda reka tugaruke, hari speech nyinshi za Yongwe zagiye zijya hanze. Kuba wabwira abantu, abandi bantu mu buryo bugiye butandukanye, yego, ati ubuzima bwanjye bwose na ituro, abana biga maturo, abantu biga intuye maturo, njya mu maturo, iyi mvugo yego kuyibwira abaturage, abaturage batari ababo, hari government, hari ubuyobozi bubareberera, ibi bintu bishatse kuvuga iki cyangwa se babisobanuye iki? Kubwira abantu ko muri make ibya byose ni amaturo, ubayeho kari amafaranga yabo kubera nyine amafaranga y'abakristo. Reka dukiriringe ino mvugo Pastor Claude. Iyi mvugo Bibiliya ivuga ku maturo, amaturo y'umuntu amucira inzira akamugeza imbere y'abakomeye. Ikindi hari umugabo witwa Potter Ntambara Satata yavuga ngo ituro ry'umuntu rimucira inzira, ngo ituro riziba umunwa. Yari magambo ituro ricecekesha umuntu rimwe aravuga. Rero ibyo bishatse kuvuga iki? Gutura ntabwo ari icyaha. Abantu bose baratura, yego, n'abagaturika baratura, n'abadive baratura, ADPR iratura, amacacazi yose aratura, ahubwo uburyo amatura asabwa nibwo bunyuranye n'inyito, ari kuwunda amaturo aremewe, yego. So rero Apotre Yongwe yavuze ati hari imvugo zimwe nzahindura inyito. So urumva rero hari inyito zatumye abasha gufatwa arafungwa, bityo rero akaba yiteguye guhindura izo nyito uko yazitaga. Reka twinjira ku gice gikomeye cyane, nekeza kingi meze nka finale turi gukora kuri ino nkuru ya Apotre Yongwe. Twinjira ku gice cy'abantu bitwa abamugambaniye. Hari byinshi cyane byagiye bivugwa, ndetse nawe wagarutsweho, wagarutsweho mu buryo bwihariye ko wagambaniye Apotre Yongwe. Hari amakuru wagiye utanga kuri Apotre Yongwe agiye atandukanye, si wowe wavuzwe gusa, hari n'uburyo byavuzwe ko ajya gufatwa, hari abandi bapasiteri cyangwa se n'abandi bantu bameze nk'abakozi b'Imana bari bavuyeyo. Iki kintu ugira umucyo gitanga? Urakoze cyane. Jyewe menya Apotre Yongwe, menya ko yafunzwe, nabibwiwe na Pasi wa Impanuro TV mukorana. Hari mu gitondo nari mperekeje madamu, madamu yakoraga yarari mu Ruhengeri Musanze, bari bafite ngire ngo amahugurwa cyangwa se yararimo arakorera mu Majyaruguru. Hanyuma ndi kumwe na Bishop General Mugisha, tumugeze Nyabugogo. Hanyuma nari mfite kesi kuri Libu, nawe nanjye nari mfite kesi muri Libu y'umuntu w'umusirikare wahoranye chano y'ikaze TV kera, yitwaga Isange TV. Nari ntarayimenye ikaze, iyo chano yari itaragera mu biganza byanjye. Yewe mu yandi magambo yari inyuze mu bantu barenze babiri ikaze TV, ariko yitwaga Isange. Yavuye kuri Isange yitwa Isange TV, nyuma yaho yitwa Dope Rwanda. So nyuma ya Dope Rwanda rero yewe nige wahinduye izina yita ikaze TV Rwanda, ivuye muri Dope Rwanda. So chano yemewe abantu bareba ikaze TV Rwanda, bandika ijambo ikaze TV Rwanda. Turabona rero ibyo bakora. Hanyuma ujya kuri Libu, wowe ufite mikirego nawe. Umuntu w'umusirikare rero ntabwo navuga izina ryiwe. Hari inkuru yari yarakozwe ku rugo rwiwe ikayonza, yaragize ibibazo byo mu muryango. Hanyuma umunyamakuru yandika aragenda akora inkuru kuri we, araba ngo ku rugo rwa kanaka w'umusirikare ngo habonetse umusaraba ku muryango we, ngo umurambo
n'umusaraba bavuye mu irimbi uraza ujya ku muryango we ngo ntibazi uko wahageze. Amazina. So we urumva icyo yavuze amazina. Avuze amazina byabaye ngombwa ko umuntu ajya kurega. Ajya gutanga ikirego muri ribu. Ahandagira ngo ntange umucyo. Agiye gutanga ikirego kuri ribu. Ngenda njyanye na Gerard na Prince. Prince na Gerard nabasize mu modoka. Yewe nitaba umugenza cyaha. Nitabye umugenza cyaha ambwira yuko hari umusirikare witwa runaka. Ntabwo nibuvuga amazina. Wakozweho inkuru mu myaka ine itatu imyaka itatu itambutse. Bityo ko asaba ariko yari yarababagaye. Yari yarababagaye igihe ambwira yuko hari inkuru yakozwe musaba linki y'icyo kiganiro. Nyuma yaho rero telefone yanjye yaje gupfa. Yanyohereje linki sinayibona kubitewe n'uko telefone yari yaragize ikibazo. So nibwira rero ko ndavuga nti ibyo byose nawe ngira ngo yarabyibagiwe. So abonye rero cya kiganiro kitaravuyeho yarabinsabye ajya muri ribu. Urabyumva neza. Ndagira ngo ntange umuki icyo gihe. Ubwo rero uwo munsi nibwo namenye ko Yongwe ari maboko y'ubugenza cyaha. Wagiye muri ribu Yongwe yamaze gutabwa muri yombi. Yamaze gutabwa muri yombi. Nanabibwiwe na Pasi ambwira ati mbonye ibinyamakuru byanditse ko Yongwe yatawe muri yombi. Noneho ngeze kuri ribu nibwo nabajijwe n'abagenza cyaha bamwe na bamwe batari ko ibintu by'ubwesikoro kubera iki birimo biragaragara mu bakozi b'Imana ati mwene wanyu kwari muri yombi ni ukubera iki kucyubwesiko kwihesha ikintu cy'undi n'ibiki abapasiteri benshi bakora ibintu by'uburiganya by'ubwesiko. Urabyumva neza? Nanjye urumva nabyumviye kuri ribu. Ugera kuri ribu Yongwe yatawe muri yombi muri ayo masaha. Yari yarayatawe muri yombi. Yatawe muri yombi ku itariki ya mbere z'ukwa cumi 2023. Njya kuri ribu ku itariki ya kabiri z'ukwa cumi 2023. Ibyo kumugambanira byaje bite rero? Ibyo rero ni imiyaga. Ubyumva bwa mbere reka twinjire mu mwamandi wa mukozi wa Yongwe TV. Ubwo yagiye kugasara kidumbukiza ati Pastor Claude ntabwo tumwizera, ashobora kuba ari mu bagambanira bosi, mu bagambanira Yongwe, ibiki n'ibiki bihita bitutumba bigenda gutyo bigera kuri Yongwe n'umugu ku mugore wa Yongwe. Ariko nyirizina byaturutse ku Nkunga Sarongo n'umudamu umwe wo hanze bari bateranyije umwa 2025 2025 yo gusupportinga kugira ngo Yongwe abone umwavoka abone umunyamategeko. Urumva ntibari bakoze igikorwa kibi, bari bakoze igikorwa cyiza n'umunyamategeko ndetse yarayakiriye. Bacumuga ngo iby'indangare umwami yagize gute yarabitse. Yesu yasize abigabye. Urumva rero nuko byagenze, nta kindi kindi hayidi ntuzaho byaturutse. Nari ninjiye mu gikorwa nk'umuvandimwe. Yego. Ndavuga nti umuvandimwe bwari mu kibazo, reka nanyishaka uburyo mpanduringa ikibazo nkinjiremo, hanyuma turebe uburyo bya n'umugore turi ni touch. Ese wagiye gushakira Yongwe umunyamategeko icyo gihe ujya no gushaka amafaranga mu mupfumu? Yari yarabisabye. Umunyamategeko Yongwe yabuze amafaranga yo kwishyura umwavoka. Banza wumve se. Hari uburyo abagabo baganira kandi uko abagabo baganiriye ntabwo byose bijya ku karubanda. So urumva rero hari ibyo twaganiriye nawe n'umudamu we turi kuwe kuri ribu sitasiyo ya Kimihurura, hari aho ku murenge wa Kimihurura, hari na sitasiyo ya ribu. Icyo gihe rero potere niho yari yarari. Niyo wagusabye tunshake umunyamategeko amafaranga ntayahari cyane. Oya, ibyo amafaranga urumva hari uburyo byavuzwemo twaganiriye. Ntabwo so uhita uvuga uti itafata iya mbere. Ndavuga ngo umuvandimwe avukira gukura abandi mu makuba. Kabaza some ku banza some n'ukore mu izina rya Yesu umuvandimwe yatashye. Kandi iki kiganiro ngikoze rero nambaye rineti. Wambaye rineti kabisa ariko zirana kubera icyaha. Ariko kwambara rineti no kubera kavumbi ka kimagiragere. Kavumbi. Ariko barimo barakora kaburimbo. Urabona ko kaburimbo irimo irakorwa hasi hejuru. Irimo irakorwa hasi hejuru. Ariko hari andi makuru yagiye avugwa. Byaravuzwe ko dosiye ya Yongwe hari harimo ibintu by'akagambane, hari abantu bitwa uyu muntu ngiye kuvuga reka nayo kumuvugira kuri kamera reka mukongorere. Oya, ngiye rero ibintu byo gutinya kumuvuga. Ngiye kuvuga kumbwiye. Oya, byaravuzwe nta kibazo bivuge, byaravuzwe ngo harimo abantu benshi. Urambwiye ngo umuntu witwa
zizera ko byavuzwe eh ko byavuzwe rero baramubeshiraga baramubeshiraga kuko urumva mu bareze bose nta nzizera imabure wajemo byaravugwaga bakavuga ngo ngo yongwe ngo hari ibintu nyine ngo yarafitanye amasezerano ngo na nzizera business bijyanye na business bijyanye na business ngo nzizera mu bantu bamugambana mbo ibyo ngibyo ni bimwe mu byatumye ni bimwe mu by'abantu batekereje ariko kandi muri uko kubitekereza ntabwo byari ukuri bitewe nuko emabure nzizera tuba twaramwumvise mu rukiko mwiburana bari kumuvuga ariko rero urumva ko bamubeshyeye ni bya bindi abantu bashaka guharabika amazina y'abantu ariko ntabwo rwose nzizera emabure yararimo yego pastor wagerageje mu buryo bwose bushoboye muri ino kesi ya Yongwe yego biza kuvamo ikintu ndibuze kwita nko gushwana aho byaje kuye ureke tuze gusa sinzoba hangaha uko ni finali nta kintu abantu bagipfa hazamo ikintu cyo gushwana wowe na famiye ya Yongwe birabyibuka abantu babyibuka neza wambara rinete nk'izi ngizi ubwira ijambo rikomeye amani ku rukiko ari umukozi wa Yongwe TV icyo gihe hari harimo ikintu cyo kutumvikana na famiye ya Yongwe pastor tunyure mu kuri byagenze bite kugira ngo icyo gihe kigeruze gushwana na famiye ya Yongwe bize kugira ku rwego bwira amana magambo akomeye nkariya bigaragara ko ufite ibyo byose reka tubwire abantu Yongwe yasotse yatashye ni umunezero turishimye turanezerewe ikindi kandi ni umuntu w'umugabo uko wabibonye wabonye ko nari mu bantu b'imbere basabaga kugira ngo atahe icya kabiri madamu wa Yongwe wabonye ko twayahagaranye n'umukobwa we n'umwana we turaganira na Arufa ni pasteri Arufa yahoze ari umuyongwe afungwa Arufa niwe ari umuyobozi wa Yongwe TV rero icyo nabwira abantu bagabanye amarangamutima no gutekerereza abandi no kuzana ubudode n'inzangano no kubira inzangano mu bantu jyewe Yongwe ndamukunda kandi ikindi the vibe yiwe ubiraje yongere ivaibure twongere dukorane ibiganiro tumuhe ibiganiro kugira ngo the vibe nayo yongere isubire ku murongo kandi afite byinshi byo kubwira abantu Yongwe urumva hari abantu babajejiste bati geste se kuri hano waje kureba shobuja geste ngo yaje kwishyuza geste ati cyangwa waje kwishyuza the vibe ati aho kugira ngo nezerwe ati the vibe rero atahubwo ndaje mubwire ati ndaje mubwire ati no ahoza yobora Yongwe TV ati n'uyiyobora uyu munsi wose barahari ari Jantije Deo ari na Arufa Arufa yabaye pasiteri niwe ari umuyobozi wa Yongwe TV Jantije Deo niwe muyobozi wa Yongwe TV ubu ngubu umudamu wa Yongwe yari ahari hanyuma rero sasa jist ati jyewe nanjye nshobora kwishyuza ariko urumva biriya kari agatwiko ntabwo biba byari ukuri so ikindi nkuko ubizi wa wundi ahubwo wohe bamwita bugingo bugingo faterine uriya wo mu ngororero aho yavuze ati jyewe ndumva Yongwe nasohoke anyishyure yavuze ati Yongwe nasohoka anyishyure yarabivuze ejo yego urumva ibyo byose rero ibyo byose ndumva twabi ese koko ubuyongwa akwiye gusoka gahita ashaka amafaranga akishyura pastor mbo urukiko rwaraye rwanzuye ruravuga ngo utazanyurwa n'imyanzuro yaregera urukiko ku kijyanye n'abantu Yongwe yari amafaranga uretse gatoya ni ntacyo ture tuvuga ku kijyanye n'abantu Yongwe yari amafaranga ntacyo urukiko rwategetse muri make nicyo ushatse kuvuga bagomba guhurizwamo nta uzajya bigomba kurangira hariya yego urumva urukiko ego pastor muraho shuti yange bugingo makuru nibeza narindi mu kiganiro Yongwe aratashye uramubonye wamubonye twavugana reka twavugana najyanye abanyeshuri kuri film oya ubu tuvugana narindi mu kiganiro nagira ngo nkubaze nka Yongwe wakugurishije imodoka nyuma ntayiguhe urukiko rwawe ruvuze yuko umuntu wese utanyuzwe n'umwanzuro w'urubanza w'urukiko ko yatanga ikirego ku giti cyiwe waba witeguye nka Dr. Safari kongera gutanga ikirego cyawe ku giti cyawe kugira ngo Yongwe azakwishyure kuko ari ku rukiko rwabisabye
I'm sorry. I will respond to that after. Sawa. Urakoze cyane. Sawa urakoze. Wamwumvise. Yanze kugira icyo bitangazaho. Iki ni cyo bita kutwima makuru. Ariko urumva. Arayatanze. Kandi namubwiye ko ndi mu kiganiro. Wayimubwiye. Aravuze ati ibyo nzabivugaho nyuma. Nyuma. Hanyuma ikindi uwo ngo wabantu wibutse abantu ko ngo uyu ni wa wundi w'imodoka. W'imodoka. Yongwe. Yitwa Dr. Safari. Ariko kuri ino case ya Dr. Safari Pastor. Yongwe yavuze ko yamukoreshereje imodoka. Kuri ino case ya Dr. Safari wabonye umunyamakosa arinde. Bo urumva ko mbimubajijeho ntashatse kugira icyo bitangazaho. Ariko wowe nk'umusesenguzi mukuru. Vice President w'imihanda ugomba kugira icyo bitangaza. Yongwe yari yagaragarije urukiko yuko kuri Dr. Safari ko yari yatangiye kumwishyura. Amukoreshereza imodoka. Hanyuma ngo akajya muhana amwohereza n'amafaranga. Yego. Ndetse anavuga ati nari ndi hafi ko yari hafi kuyasoza. Kuyamaramo. Dr. Safari giye tuvugana ubushize yambwiye yuko Yongwe yari yamuhaga kamuha nabi amuha duke ngo yamuha nabi ko amafaranga yarakinahaye yarabukimurimo amafaranga ariko kandi icyo twavuga uyu munsi nuko ndabaza ntese mu gihe ubutabera bwaba bwarekura Yongwe witeguye ute wabyakira ute ati Imana yarashumbushije yampaye iyindi modoka atari ko kandi icyo ubutabera bwagena ati tuzakira icyo ngicyo niko yambwiye ndetse twibutse abantu ko ikigano tugifite ku ikaze TV Rwanda kiriho ikigano nagiranye nawe ku murongo wa telefone kiriho hanyuma nkuko arabyumvise bugingo fateline nawe mu ngororo w'indirimbo ari gukoreshezwa indirimbo 175 nawe avuga yuko yiteguye ko gusohoka kwa Yongwe ntacyo bimutwaye icyo ashaka ari amafaranga ubwo rero urumva ko nawe nibwira ko nawe muri aka kanya nibwira ko atatangaza yuko ya sorry to say that nk'umuntu wavuze ko uvuzweho kugambanira Yongwe ifungurwa rye ariko ntago ryari ryoroshye banze ubwire abantu uko bitari byoroshye mbo ifungurwa rye ntabwo twavuga ngo ntiriya ryoroshye ahubwo ni sisiteme urumva ari ibintu byose iterambere ryamaze kugera ahantu hose u Rwanda rwateye imbere mu bihugu byateye imbere n'u Rwanda narwo ntabwo rwasigaye inyuma ku cyitwa ikoranabuhanga u Rwanda ubona ko narwo ruri ku isonga mu ikoranabuhanga ibyo tubikesha ubuyobozi bwiza bw'igihugu cyacu cy'u Rwanda rero navuga ngo urumva yarekuwe ejo kuri tariki 19 saha y'umugoroba yari ku tariki 19 saha ya nimugoroba hanyuma rero umucamanza anatwiseguraho aravuga ati ku bantu bari mu cyumba cye cy'urukiko mwaje kumva isomwa rya Potre Yongwe tubiseguyeho bitewe n'uko systeme itagenze neza aratubwira ati sinzi niba imageragere nabo ati nimageragere sinibwira ko bahita babibona aka kanya nyuma yaho rero sisiteme iza kuboneka mu masaha saa 11:00 so urumva rero ubwo Yongwe ariko byanga bikunze yaraye azi yuko yarekuwe ko yakati umwaka usubitse nihazabu y'1,750 so bivuze iki rero bivuze ngo Yongwe yaraye abizi neza isengesho yarasengeye mageragere ni isengesho ridasanzwe yashimiye Imana ashimira igihugu muri iryo sengesho ashima mu buryo bwose warabyumvise mubaza ntese gereza ya mageragere cyangwa igororo rya mageragere rya gereza nkuru ya Kigali ari ryo gororero ko hari benshi basebya igororero rya Kigali wowe urarivugaho iki kugira ngo abantu bakumva baguteze amatwi nk'umuntu umazemo amezi yaragiye kuba 5 bumve nawe icyo uvuga ku igororero rya Kigali kuko hari benshi baza basebya ngo bafashwe nabi ngo barakubitwa ngo bagira gute ese nka Yongwe wowe ubivugaho iki wumvise ko nabimubajije turi imageragere so uko yasubije yavuze ati yarafashwe neza ati ngo yabwirizaga akamwiza neza abantu bagakizwa ibintu bikagenda neza serivisi yakenaga nk'uko yazikenda hanze mu kagari mu mudugudu mu murenge mu kare yazibonaga na hariya so urumva mu yandi magambo Yongwe yashimiye ubuyobozi bw'igororero rya mageragere cyangwa se
gereza nkuru ya Nyarugenge Yongwe yayishimire. So urumva rero nawe tumushimire kuba ibintu bimeze neza. Hari abaguciye akarurutega. Baguciye akarurutega kuri no dossier ya Yongwe. Abenshi bakwifuriza kujyayo ngo umusangeyo, abandi bagushinja kumugambanira bavuga ati cya Claude nicyo cyafungishije Yongwe, waramugambanire umuvuga he ibintu byinshi, wishimye hejuru kuri Yongwe ku rukiko. Niki ubabwira? Icyo nababwira nuko ntabwo ndi buvuge nkabo ngo mba sesengu nimba sesereze nkuko bansesereje. Ikindi ntabwo nabatuka, ikindi ntabwo na ndabifuriza ibyiza, ndabifuriza ibyiza. Kandi ikindi jyewe nigeze nivugira ijambo rivuga ngo unyifuriza ibyiza ijana, Imana izajya imuha ibyiza ijana na kimwe. Kuko yanyifurije ijana ariko mwifurije ibyiza ijana na kimwe. Unyifuriza ibibi ijana, icyo umuntu abiba nicyo asarura. Yego, uburyo wahagaze impande ya Yongwe mugahagana no mu kiganiro byagaragaraga neza ko nta mwuka mubi mufitanye. Nta uhari hano ntekereza Yongwe kiriya gihe yari yikoraga vibe, yaravayiburaga. Yongwe yari yikoraga ibintu bya showbiz. Showbiz murabyibuka ko yigeze anavuga ati uwanga ko bamuvuga aguma mu rugo. Ati niba umuntu yizanye kuri kamera akaza kugira ibyo avuga, niba bisesengura rero ntakavuge ngo bamurenganyije. Ati so icyo twavuga rero muri showbiz iyi, muri social media showbiz, gutukana ntibyemewe. Kwinjira mu rugo rw'umuntu ntibyemewe. Amazina y'umugore w'umuntu ntibyemewe. Niba ari umugabo uri muri social media, kirazira kuvuga umugore wiwe. Niba ari umugore uri social media, kirazira kuvuga umugabo wiwe cyangwa abana biwe. Ariko ibindi kumuzana, kumukwega, uziko burya wa mudamu wa canini yari yambaye gutya, yari yambaye neza, yasaga neza, ibintu nk'ibyo buyandi magambo, ibyo biremewe, ibyo ni gahunda. Ibyo kuko yaje muri social media, yaje muri social media, yari muri social media, ntaha bihuriye kuko pasteur Ndikumane Emmanuel kera yitwaga Ndimubanzi, amaze gukizwa asobanukiwe neza yitwa Ndikumane. Ari kumana ntabwo ari Mubanzi, urumva? Imana yamukuye Mubanzi imushyira kumana, urumva? Ubwo yizanye muri social media kuvuga ngo damuru uwo Impanuro TV n'inzozi zacu TV, yari yambaye neza made in Rwanda, hejuru hasi yambaye ikoboyi n'inkweto za supress, yizanye muri social media tukagusobanura neza na rase n'umusatsi tukawuvuga. Ibyo wizanye social media pastor bivuze iki rero? Bitandukanye no gutandukira kuvuga izina ry'umuntu. Uramutse uvuze uti Japan agira amaso atukura, ntabwo ari ikibazo kuko yateye kamera, urumva? Ibyo rero nuvuga uti Claude ka zirakubereye rinete, ubwire zigumizemo n'ukuri kuwiteka, kuko nazambaye kubera ivumbi ryerekeza imageragere, barimo barakora umuhanda. Tunashimira ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali buri gukora imihanda, kuko n'umuhanda wa Kigali imageragere twabonye kaburimbo hamwe yagiye igira amahandi, amavumbi aracyarimo, barimo barakora. So dushimiye rero ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge ku muhanda Kigali Mageragere. Ijambo ugiye kubwira umuntu wakwijwe ibihuha by'uko wagambaniye Yongwe, umunsi byagaragaye ko nta kibazo mufitanye, yitwa Mani, niki umubwira kuri uno munsi Yongwe yafunguriweho, wewe wagiye no kumufata we ntiyanasha? None samani namubwira ijambo kibagabaga, sinshaka gusubiramo ibyo namubwiye ibindi, ariko bimwe n'umubwiye namubwiye ko atamukunda. Namubwiye ntiwe ntabwo ari urukundo ukunda Yongwe shobuja, ahubwo wowe urahariye yuko bamutwara amageragere kugira ngo witwarire kamera, witerure kamera, umwaterure kamera, udaterure ibiki, hanyuma nimurangiza Yongwe TV muyisige iheruheru. Kandi byarabaye ntibyabaye. Kamera samani yarayitwaye? Yampaye nka rero. Muri make Yongwe agiye kuza ibikoresho barabyibye barabimaze abakozi be. Oya, icyo navuga cyo ni kimwe, haracyari ibyiringiro yuko igiti cyatemwe kizongera kigashibuka. Hari inshuti zimukunda, hari zamukundaga, hari abamuganizaga, hari abo yasengeye akababwira ati ayi digiri mini digi, gukira ni nonaha, kubohoka ni nonaha, gutera imbere ni nonaha. Abo ngabo rero bakemera amavuta ye, bakemera mu mavuta ye, abo turabasaba ko bamuhamagara bakamuganiriza bakamuvugisha. Kandi gutanga amafaranga ni nonaha ntabwo ari icyaha, ahubwo ibigize icyaha wowe nawe ujya gutega amafaranga umukozi w'Imana. Niba umubwiye ngo sengera akagwira ngo ituro ni ngombwa, ntimujye mu biciro. Ibiciro nibyo bitemewe, ariko kandi ituro riremewe. Kubwiye mpamvu rero ugiye navuga ngo Yongwe aremewe natera imbere,
Imana ni nziza ibihe byose kandi umugisha w'Imana ukomeze kumubaho. Hanyuma ikindi na musaba jyewe Imana imushoboze mu byakora byose kugira ngo ubwo budeni deni nkuko nawe yemera amadeni ya afitanye n'abantu hanyuma abakora namara kuruhuka akwiye gukora urutonde. Akwiye gukora urutonde noneho tukazaza muri vibe tumaze tutari kwa posu muri tubwire ufite ideni ry'amafaranga angahe mu bantu bose ufite amadeni nangahe uragira ngo abe nka mutabaza asabe perezida kumwishyurira. Oya ntabwo Yongwe yasaba perezida kumwishyurira. Icyo yasabye perezida kimukoreye yaravuze ati ndasaba imbabazi nyakwa perezida wa Repubulika nakoze amakosa nakoze ibyaha nakoze icyaha sabye imbabazi perezida wa Repubulika sabye imbabazi ubutabera bw'u Rwanda ubwo yavuze ubutabera harimo urukiko rw'ikirenga harimo inkiko zose ubushinjacyaha ku rwego rw'igihugu harimo ubugenzacyaha so aravuga ngo na sosiyete nyarwanda n'abakode barimo ntanjye ndimo urumva so rero Apotre Yongwe I salute you uremewe kandi ngwino ukore iby'ubutwari hari ibyo Imana yavuganiye nawe i Madrid imageragere ibyo ngibyo rero nibyo abantu bagutegerejeho mu gihe gisa nk'iki hari ibyo Imana igiye gukoresha Apotre Yongwe kandi abantu bagiye kubona imbaraga z'Imana bagiye kubona gukora kw'Imana ibyo uko yahoze kera mu gacinjo erega icyagiye kubyica abantu baravuze bati Yongwe tuziho mu gacinjo siwe w'uyu munsi nawe yarangiza ajya kuri social media akavuga ati Yongwe mu gacinjo yarapfuye ahubwo hariho Yongwe mushyashya cyose ricyo byose niho byapfiriye urabyumva iyo avuga ati amavuta yo mu gacinjiro ubu yikubyishuro zingahe wewe yaravuze ngo cyagihe Yongwe wa cyagihe atandukanye na Yongwe w'uyu munsi ubu Yongwe usohotse imagirage ni Yongwe wa hehe ni Yongwe wo mu gacinjiro Yongwe wahoze muri ADPR warebaga bye akareba n'uwinjiye mu idirishya ku buryo akamusomamo ibyaha uwo niwe Yongwe w'uyu munsi usohotse imagirage uzajya kuri the vibe abanza kurondore pastor azajya abanza aririmba indirimbo tuyiririmbe ndondorera uyu mutima inkamba zimvemo wabyumvise yuko Imana ari urukundo rutagiri kwisha mambo hanyuma rero Apostle Yongwe yaje ari mushyashya kabisa njyewe namweretse urukundo kuva ari muri ribu sitasiyo ya Kimihurura Kimironko muri sitasiyo ya Kimironko uremera ujya no gushaka inkunga ku mupfumu oya ibyo mpfumu ariko si ubupfumu nyuma mvuga n'ibiki mupfumu ubusa amafaranga yose mwakira muzaturuka oya amafaranga yose mwakira muza pastor Emma amafaranga abakristo batura ubabaza aho bayakuye ndafite se jyewe yego twikomereza urumva umubanaho ku buryo bwose amafaranga akorwa n'ikigo iki Benel cyitwa Benel ikigo cy'igihugu cyitwa Benel nta muntu n'umwe ukwiriye kujajinga amafaranga mupfumu nta mafaranga zipfa apfa kuba yanditseho ngo fra rwandese ibyo birahagije niba yanditseho amadolari ni amadolari arubashywe kiraze no kujajinga ngo yavuye aha n'aha ninde muntu ukora amafaranga muri iki gihugu se ntawe uhari amafaranga aturwa mu nsengero hari abapasiteri babaza abakirisita aho bayakuye abasaba amaturo abakirisito umukirisito utazi ituro ujya kubaza gusa amafaranga wayakuye kwande ibyo ntabwo byemewe kuvuga ngo kwa sarongo ngo ye kwa sarongo ayo kwa rutanga rw'amaboko ayo kwande ariko ubushujugusha umukozi w'imana abapasiteri mwaba kumufasha afashwe n'umupfumu ariko uribuka ngo sarongo yanasengeye Yongwe mu kiganiro cyashize ejo bundi yaravuze ati ndasaba imana yo mu ijuru imanuke ibane n'umukozi wayo ubwo yavuze imana yo mwisha atavuze jyajya ni byiza urumva ahubwo ejo turajya ari kumusaba ikiganza urumva pastor reka twinjire kuri CV ya nyuma abapasiteri ngo mwaragiye muri igaramira mwanga gusura Yongwe niyo makuru mfite umuntu wagiye kumusura umusanzwe yaje avuga ati abapasiteri bose mu gihugu cy'u Rwanda bafashe Yongwe barajugunye bari bazi ko atazavayo bo urumva ibyo byose hari Apotre Dr Masengo Fideli wavuzwe wagarutsweho kenshi watumye atu ira video ifatwa Dr Masengo Fideli yavuzwe mu bugenzacyaha
aragenda agera mu bushinja cyaha kivugwa Fidel Masengo mu rukiko Fidel Masengo avugwamo kuri iyo video yongwa bwiriziwe hanyuma havuzwemo apotere Arise Kabera Minyoni nk'umubyeyi wa Apotere Yongwe Harerimana buri Apotere Minyoni niwe wimitse Apotere Yongwe ku bwa Apotere hanyuma rero sasa iyo bavuga abapasiteri Pasiteri Antoine Kanoni Rutayisire ni umubyeyi ariko urumva ngira ngo ntibari inshuti cyane na Yongwe kandi kindi gihari gikurikira Pasiteri Kanoni Antoine Rutayisire akunda gukora ivugabutumwa mu magereza birashoboka ko banabonanye nta wamenya ariko mu minsi ishize yarafite ingendo nyinshi zo kubwiriza muri Amerika za Kenya n'ahandi mu buryo butandukanye rero urumva abakozi b'Imana batandukanye bamwe babanje gutinya tinya ubundi urumva uzi ko Yongwe mu bantu yashimiye n'ahantu yavuze ngo ndashimira abapasiteri abapasiteri yashimiye umugore we umuryango we ashimiye n'abakristo n'abanyamakuru n'abanyamakuru bakoze inkuru bana oya baza wumvise baza wumvise yashimiye n'abanyamakuru bagenzi be bamusuye n'ibitangaza makuru yabishimiye uca tavuze abapasiteri oya yashimiye ibitangazamakuru ikaze TV Rwanda yayishimiye kandi kandi ubahubwire Yongwe ikaze TV n'icyo cy'amakuru cyatangiye gukora inkuru kuri Yongwe urumva ari muri libu kimihurura ikaze yaramuvuzeho kimironko ikaze yamuvuzeho ajya mu bushinja cyaha ikaze yamuvuzeho mu rukiko abura na ifungwa n'ifungurwa ajurira irusororo ku rukiko rw'isumbuye ikaze yari ihari asomerwa irusororo ikaze yari ihari agaruka mu mizi ikaze yari ihari wabyumvise bivuze iki rero ikaze TV Rwanda abantu bajye kwikaze bandika ijambo ikaze TV Rwanda ireme so icyo nsabira Yongwe rero nuko nsaba ngo inshuti ze abamwemera abakunda Yongwe bamushyigikiye bashaka kumufata amaboko nibamufata amaboko bavuge bati umukozi w'Imana ntawe bitabaho mageragere ifite mageragere ubuse Yongwe aruta ba generali kuba yafungwa aruta ba minisitiri kuba yafungwa ntiyari kumwe n'abamoriki Edward Honorable hari n'abandi baruta abamoriki banyuzemo hariya cyangwa bakina arimo wabyumvise neza cyakoze bose nawe babashaka ko uzajyayo ariko kuri ubu utararengaho ndashaka kukubaza ikibazo ariko waje ukakimbaza hano ngwino uhagarare hano oya reka nyibaze uhagarare hano ngwino uhagarare hano oya nshobora kujya mu rusengero ibintu ngiye kukubaza ibyo cyane no mu rusengero nshobora kukikubaza ejo bagahita bampagarika yego ni ukubera iki muri no minsi urumu na DPR oya ko ne urunga de peri wa cyangwa ndumurokore ngende ndumurokore wambaye ipantaro wambaye ni shaneti oya mana aha icyo nicyo kiri kugusha abantu rero kubera iki muri no minsi buri wese nimaze kuvuga ko na mu pasteur n'umwegeza ashimira kandi byanya byo ari kumushimira yaba yaramufashije ariko mfite ikibazo nshaka kukubaza kuki tutakimenya pasteur n'utari pasteur babaye benshi bibiliya iravuga ngo urukundo rwa benshi ruzakonja bamwe bazaba bikunda bakunda impiya ikindi kandi bazabishakira ibibanezeza ubwabo rero uwagera imageragere nk'uko Yongwe yahageze nibwo yamenya agaciro ko atasuye Yongwe cyangwa se atahaye agaciro Yongwe ibi rero jyewe nta n'umwe mbyifurije ariko ndifuza yuko uyu munsi nabwo yaje yabonetse telefone ya Yongwe ntawe utayizi nibamuhamagare bamusure bamuhamata bamugurire kofi hanyuma n'ikindi hari n'utundi tuntu dukenewe so urumva nka biriya 175,000 by'ihazabu ya leta bigomba kujya mu isanduku ya leta urumva hari ayo madeni ubwayo ntabwo bikwiriye ko Yongwe abo bantu bajya kumurega mu rukiko nawe n'uwundi mwanya ngo akireho umunyamategeko wo kujya kuburana ahubwo igikwiriye ni kimwe nuko inshuti n'abavandimwe bamuhamagara bati akademi k'umuntu w'ingororo w'indirimbo ari 5,000 reka nkakwishyurire akademi k'1,500,000 kwitwa Daniyeli reka nkakwishyurire akademi kuwa miliyoni 2,000,000 wakweze mu bunzi akagutsinda mu buzi ari nawe wakujyanye ribu reka nkakwishyurire akademi akanaka so bivuze iki rero icyo bivuze Yongwe kugeza ubu ntakeneye abanyamagambo twaragusengeye abo ntibakenewe hakenewe uvuga ati mfite 100,000 mfite 50,000 mfite 20,000 mfite 10,000 nimero yawe iyi ni nimero yawe ibaruye ku mazina yawe ati cyane nta zindi negotiation ubona wese ni niye warayifunguye ubu barayifunguye ubu barayifunguye wese ni niye inye
Western Union. Oya yafunguwe. Yafunguwe nyine none se 1500 yaturuka he. None se koro. Kaba pasteri umwe murahura ngo na potere undi ngo na poso undi ngo ninde none ino YouTube. Iriho pasteri aba yatukana abagira bate. Ese kandi na urimo. Na urimo. Gusa na wowe ntukana wende. Muraba pasteri. Yero muri abantu kenshi mbabwiza ukuri. Abantu ntabwo bakunda ukuri. Abantu bakunda ibinyoma, bakunda karimikari sosa, bakunda babandi bababeshya bakazana ibintu bavuga batabikora, bakunda babagore baza bakiriza kuri za kamera, bati ibibazo byaragwiriye babagore biriza, babandi harabo tujya twumva ngo basambanira kuri za social kuri za ntuze za